uretse burya no kubyara ukiri muto nta nubwo ari byiza kubyara ukuze cyane nk'uko abahanga mu bijyanye n'ubuzima babisobanura binyuze mu bitabo by'ubuzima. Burya imyaka myiza yo kubyara ku mugore iri hagati y'imyaka 21 na 35. Burya iyo umugore aramutse atwite atarageza ku myaka 20 hari ibyago nubwo bitari byinshi cyane byo kuba yahura n'ibibazo bimwe na bimwe. Ashobora kubyara umwana utagejeje igihe nk'uko abashakashatsi babigaragaza, ashobora kubyara umwana ufite ibiro bike, ashobora kugira ingorane igihe abyara, ashobora kuva amaraso menshi, ashobora kumuviramo gupfa, ashobora kubyara umwana upfuye, ashobora kurwara indwara yo kujojoba, ashobora kugira umuvuduko w'amaraso, ashobora kugira allergie zimwe na zimwe, ashobora no gukurikizwa cyangwa se kugira ubwigunge niba ariko nabivuga. No kuvuga muri we akumva ameze nk'umuntu uri vide, aharibura kumva buri gihe akenewe ikintu kimwuzuza. Hari ibyiyumviro umuntu agira nta gihe nawe birakubaho ukumva hari akantu kari kubura wowe. Akenshi rero mu bantu babyaye bakiri batoya ibi byiyumvo bikunda kubageraho. Ibi byiyumvo bikunda kubageraho rimwe na rimwe bikakurikirwa n'indwara yo kwigunga. Hanyuma umugore utwite arengeje imyaka 35 aba afite ibyago byo guhura n'ibindi bibazo nko kugira ibyago by'ubugumba. Bene aba bagore bashobora kubyara abana bafite ubusembwa butandukanye. Ubundi ubushakashatsi bugaragaza ko ku myaka 25 umugore umwe mu bagore 1250 nibo bashobora kubyara, niwe ushobora kubyara umwana ufite ubusembwa. Urumva iyi pourcentage iri hasi cyane. Ku myaka 25 umugore umwe mu bagore 1250 niwe ushobora kubyara umwana ufite ubusembwa. Hanyuma ku myaka 30 umugore umwe ku bagore 400 abyara umwana ufite ubusembwa. Hanyuma umuntu aramutse abyaye ku myaka 40 umugore umwe mu bagore 100 abyara umwana ufite ubusembwa mu gihe babyaye bafite imyaka 40. Hanyuma ku myaka 45 umugore umwe mu bagore 30 abyara umwana ufite ubusembwa. Uramutse noneho bibayeho kubyara ufite nk'imyaka 49 umugore umwe ku bagore 10 abyara umwana ufite ubusembwa. Hanyuma kubyara rero urengeje imyaka 35 nabyo hazamo n'ibindi byago birimo kuba wakuramo inda, ibyago byo kugira umuvuduko ukabije w'amaraso igihe utwite biriyongera iyo ubyaye uri hejuru y'imyaka 35 cyangwa se gutwita uri hejuru y'iyo myaka. Na diabete ushobora kukibasira yo mu bwoko bwa kabiri. Ushobora kubyara umwana utameze neza mu mubiri, umwana ashobora kuvukana ibibazo by'umutima, ashobora kuvukana umuvuduko w'amaraso ukabije, bishobora kuviramo kukubyara bakubaze, n'ibibyimba byo muri nyababyeyi bishobora kuziraho mu gihe ubyaye urengeje imyaka 35. Hashobora no kubaho kuziba k'utuyoboro tw'intanga. Nanone ibibari, abahanga bemeza ko ibibari ari imwe mu ngaruka zigera ku mwana wabyawe n'umubyeyi ukuze. Nanone umugabo ubyaye umwana arengeje imyaka 40 nawe hari ibyago ashobora kugira ariko bidakabije. Kubyara umwana ufite ibibazo byo kumva bishobora kwibasira umwana biturutse ariko kukuba ari umugabo noneho wari ukuze, cyangwa se kubyara umwana utuzuye neza. Nanone hakazaho n'ibindi kutirerera umwana neza. Burya ugana mu zabukuru ntabwo basha kurera umwana wawe neza. Uzi kugira umwana w'imyaka 2 ufite imyaka nka 50, cyangwa ukagira umwana w'imyaka 5 ufite nk'imyaka 50, wari umubyeyi ufite nka 45. Burya nta kintu kiryoha nko kuba wagira nk'imyaka 50 ufite nk'umwana uri hejuru y'imyaka 15. Biba biryoshye unamurera neza yaranakuze. Gushaka kubyara ukuze noneho hari igihe binagorana, akavaho n'izindi mpamvu zo kubura urubyaro, akazaho no kubyara bikugoye. No kuvuga yaba kubyara ukiri muto cyane no kubyara ukuze cyane nabyo si byiza. Niyo mpamvu imyaka myiza yo kubyara ni hagati y'imyaka 21 na 35. Gusa hari n'abahanga bavuga yuko ari burya mbere ya 30 ariyo myaka myiza, hagati ya 21 na 30.